Abahanga n'abashakashatsi muri siyansi bagaragaza ko mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina 400,000,000, hanyuma ikigabanyamo umunani, hanyuma igahinduka morula, igakomeza kugenda igahinduka blastocyste, igafata muri nyababyeyi. Imaze gufata muri nyababyeyi rero, nibwo ibindi byose bigenda bibaho, harimo gastrulation. Gastrulation twabonye ko ari uguhinduka, kugendagenda kwa blastocyste yamaze kubaho, kugira ngo itangire kugenda ihindura ishusho yayo ndetse n'imiterere. Hakabaho n'ikindi gikorwa cyitwa organogenesis, igikorwa kiba mu kubaho kw'ingingo, ibice by'umubiri bitandukanye. Hanyuma ibi bikaba bitwara hagati y'ibyumweru 2 ndetse n'8, mu gihe kiriya gikorwa cyose twavuze haruguru gitwara iminsi igera kuri 14. Ibyumweru 8 kugeza umwana avutse, igikorwa kiba gisigaye cyonyine ni ugukura k'umwana uri mu nda, kuko ibice byose biba byaramaze kubaho hagati y'ibyumweru 2 ndetse n'8, utabariyemo ya minsi 14. Bivuze ngo nta kindi gice cyongera kubaho, kuko ibice byose biba byarabayeho kiriya gihe. Bityo muri kiriya gihe cy'ibyumweru 2 kugera ku 8, umubyeyi aba afite ibyago byinshi byo kuba inda yiwe yavamo. Niyo mpamvu iyo ugisama uba ugomba kwitwararika, ukirinda gukora imirimo ivunanye, ukirinda ibintu byose bishobora gutuma kwiforoma cyangwa kubaho k'umwana kutagenda neza, kuko iyo utuje, ugakora neza utuje, bituma bya bice by'umubiri bigenda bibaho mu buryo bwiza. Ariko iyo ukorakora imirimo myinshi, byangiza imikurire ya bya bice, ndetse bikazatuma umwana avukana ubumuga butandukanye. Nabashimiye uburyo mwakurikiranye iki kiganiro cyacu, mbararekera kugira ngo mukore subscribe, mutere comment, mubaze ibibazo ababifite, mukunde iki kiganiro abumva cyabashimishije, ndetse n'abo kitashimishije nabo ntibahejwe. Gusa mbibutsa kugisharinga na bagenzi banyu kugira ngo babashe gusobanukirwa byinshi kurushaho. Bararekeye gukurikirana ikiganiro cyacu noneho kizaza kivuga uko umwana agenda akura, embryonic development ndetse na fetal development bigenda gute, ko tumaze kubona ko muri iyi minsi 14 ibi byose biba byamaze kubaho. Ese ni ibiki noneho bibaho muri iki gihe cy'ibyumweru 8? Ibindi byumweru bindi bikurikiye nabyo tuzabireba nyuma, uko umwana agenda akura ibice byose byamaze kubaho. Ndabashimiye ko mwakurikiranye ikiganiro mukabana nanjye. Amazina yanjye nitwa Munyanziza Stefano.